mundo izakomora ititaye kubagukomera keshe izaguhembura ititaye kubakuriga nije upfa kuba wemera intege nke yazawe haba mu rubu buzima teno mu buri mbere abatabizi baravuga bakaruha kubaho tukajya hehe ari wowe ufite amagambo magambo meza y'ubuti Mana na njenda kushima Ndago wande mwenye mahembe Changwa ngude manu murizo Mwenye mishisho yawe Mana reka kuchini rakati Mana njenda Mana na njenda kushima Oma! Kwa geze muga kiza kawe Masanza richo kigonde la uzima Abari mishkwa na kaki mzaha Warawa sizu bahichu bahirocha Kubashitsini tukwa Vestine Nyirapasika Ndumugore mfitumugabo naba nabane Ku izina ry'icubahiro nitwa Mama Baraka. Mfite abahungu batatu n'umukobwa umwe. Ndi umukristo mu itorero rya DPR hanyuma nkaba umuturage utuye mu mujyi wa Kigali. Munyemerere rero turambure Bibiliya dusome ijambo ry'Imana ndafite intasho nyinshi. Zahanu yeshi atandukanye umugabo azikonje hano yambwiye ngo mbasuhuze munyemere mwakwakira intasho z'umutware Shimi Imana kubandi mwiteraniro ryabera Shimi Imana yangiri icyizere ndashimira Imana izanye nanjye n'urugendo ruba rutoroshye ariko Imana icinzira ndatambuka kandi namwe Imana yabarinze nta gikuba cyacitse Imana yo mwishuri habwe icubahiro ibyo gushimira Imana ni byinshi muririmbye ararimbye ngo mu buzima hari ibyiza tubona tukabifata nk'ibisanzwe ariko ntabwo bisanzwe mu byukuri umumotari uba wagutwaye ntabwo ubuzi wenda ngo arwaye igicuri murakizi ashobora no kuba ari umusazi utabizi ariko Imana y'amahoro haleluya twakwicara kuri moto ikazana natwe wakwicara mu modoka ikayobora shoferi ntatokorwe ndi yikange Imana ikabana natwe muyihereza icubahiro Imana ni umubyeyi Imana iraturinda ngaho murambure Bibiliya dusome ijambo Imana ishize ku mutima maze iminsi mfite ubutumire bwanyu birumvikana narasenze iri jambo ushobora kuba usanzwe urizi yewe ushobora no kuba uribwiriza kuruta uko ugiye kuryumva ariko kuko umwuka wera ari urizanye muri aya masaha iri jambo riguhindure rigiraho rigukura rigiraho rikugeza Imana ishimwe dusome mu gitabo cya mbere cy'abami igitabo cya mbere cy'abami turasoma ibice bitatu umurongo wa 16 igitabo cya mbere cy'abami ibice bitatu umurongo wa 16 hari ijambo rivuze ngo ni page 323 323 hanyuma ni mu gitabo cya mbere cy'abami kurikiranye na Samweli ibice bitatu murongo wa 16 hari ijambo rivuze ngo bukeye abagore babiri ba maraya basanga umwami bamuhagarara imbere 17 umwe muri bo aravuga ati nyagasani nabanaga n'uyu mugore mu nzimwe
bukeye turi kumwe mu nzu mbyara umwana 18 maze iminsi itatu mbyaye uyu mugore nawe abyara turi kumwe nta mushitsi wari kumwe natwe muri iyo nzu keretse twebwe ubwacu 19 ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa azize yuko yamuryamiye chaka gusubira kuri uyu murongo wa 19 kuko turawutindaho cyane uyu murongo uravuze ngo ariko nijoro umwana w'uyu mugore arapfa azise yuko yamuryamiye 20 ico gico karabyuka ankura umwana mu gituza ubwo umuja wawe narinsinziriye amuryamisha mu gituza ce wa wundi wapfuye amuryamisha mu gituza cyanjye 21 mbyutse mu museke konsa umwana sanga umwana yapfuye ariko mu gitondo mwitegereje bona ko atari umwana wanjye nibyariye 22 undi mugore aravuga ati oya umuzima nuwe umuzima nuwanjye wapfuye nuwawe uwambera ati oya wapfuye nuwawe umuzima nuwanjye babivugira batyo imbere y'umwami 23 aravuze ngo nuko umwami aravuga ati yem umwe aragira ati umuzima nuwe niwe wanjye wapfuye nuwawe nundi akagira ati oya ahubwo wapfuye nuwawe umuzima nuwanjye umwami ati nimunzanire inkota barayimuzanira 25 maze umwami arategeka ati uwo mwana muzima ni mumucemo kabiri igice kimwe mu gihe umwe ikindi mu gihundi nuko umugore nyina w'umwana muzima wari ufite imbabazi abwira umwami ati nyagasani umuzima mu mwihere wimwice nubwo bimeze bite ariko undi aravuga ati ahubwo bamucemo kabiri mubure nawe umubure 27 umwami ahera ko arategeka ati uwo mwana muzima timumwice na hato mumuhe uriya mugore kuko ari we nyina 28 nuko abisiraheli bose bumvise uko umwami aciye urwo rubanza baramutinya kuko babonye ko ubwenge bw'Imana bwari muri we bwo guca imanza zitabera mwakire neza ijambo ry'Imana abatana niwe bakomera Imana mashi ngiriteraniro habaye harimo abamama n'abakobwa bavugiriza Imana impundu Nutumbira Yesu uzabankawe bose bazamenya kubona nawe bare kubugome nitabe Yesu tunganire Imana ubudas yuhoru isenga yuhoru isenga ka Jubana na wayo Komeri mana mashi Isu Naso nuza gira na Naso nuza gira Wona Yesu Hallelujah Hallelujah Niba hari ikintu kiryoheye no guhagarara imbere y'iteraniro Nawe uwaguhagarika hano ukareba uburanga bw'aba bantu Niba hari ikintu giteye umunezero ni ukubona uburanga bwanyu Tugiye kuganira ijambo Imana impaye rifite insanganyamatsiko igira iti umuzima ni uwacu uko biri kose hirya y'intambara turi kurwana hirya y'ibitero biri guturuka hirya no hino hirya
ari mu nzira ya buri wese ujya mu ijuru hirya y'amajwi menshi aduca intege nzanye ubuhanuzi buvuze ngo umuzima ni uwacu y'urugamba umaze iminsi urwana hirya yo kubona ko bicitse abantu ntibatinye kukubwira ko wayobye ntibatinye kukubwira ko wibeshe nzanye ubuhanuzi buryoshe buvuze ngo umwana muzima ni uwacu mutananiwe mwakomera imana amashyi ni inkuru abagore babiri babanaga mu nzu bari bafite umwuga umwe cyangwa se bakoraga umurimo umwe bakoraga umwuga umwe bari indaya hanyuma umwe arabyara bombi bari batwite hashize umunsi umwe undi nawe arabyara hanyuma aba bagore bombi bararaga ku buriri bumwe igicuku rero kije bwije bararyama umugore umwe aryama nabi arasinzira aryama nabi aryamira umwana we birangira umwana apfuye hanyuma rero yikanguye asanga yaryamye nabi asanga yemwe yakoze n'ishano umwana we yapfuye igihe akireba kuri iyo ntumbi abona mugenzi we nawe yafashwe n'ibitotsi yasinziriye ariko nubwo yasinziriye yigengesereye cyangwa se yasinziranye ubwe ntabwo yaryamiye umwana we w'umwana we ni muzima wa wundi waryamye nawe bati naryamye nabi umwana wanjye yanapfuye ariko ngize amahirwe uyu mugore nawe nubwo yaryamye neza ariko yasinziriye reka mufatanye n'ibitotsi muguranire ndashaka kugira ngo nganire n'abantu bakuru reka mufatanye n'ibitotsi ubundi muguranire afatanya mugenzi we n'ibitotsi afata umwana we muzima aramumwaka mwishira mu gituza afata ya ntumbi ayitwerera mugenzi we amufatanije n'ibitotsi ati ndakwemeje ndaguhaye uje gushingura uwutishe nyina w'umwana muzima arakanguka ngo aje konsa umwana yatamika umwana ibe hakumva ntabwo umwana ari gufata ibe anyeganyeje yumva umwana yapfuye abavugije induru bwira mugenzi we ati kanguka kanywa mugenzi we ati reka nisinzirire ntunteshe umutwe buriya rero gukangura umuntu wisinzirije biravuna niyo umumenyeho amazi akomeza gufurura aba bantu ko barakayenda bagira nte niba hari ikintu kivuna ni ukubyutsa umuntu wisinzirije ibyo akora aba abizi aba yabiteguye uravunika aguhema hati kari ibyo urakora ni akazi kawe wamunyeganyeza akarushaho kugona kubera ibyo yakoze arabizi ariko ndashimira imana iz'abantu bisinzirije iz'abantu b'indyarya ikinyoma
Hallelujah. Mugore nyina w'umwana buzinduru aravuga tayi ko nagerageje kuryama neza nubwo nasinziriye dore ni kwisiteye nandi kwibaza ku buzima bw'ejo nandi kwibaza ukuntu nzava mu ruhu buzima nasinziriye ariko nari nigengesereye uyu mwana wanje yishwe niki sinumva uburyo ki umwana wanje apfuye kangura mugenzi ati kangu kunsobanurire nigengesere nubwo ndi muri uyu mwuga nandi kwibaza ukuntu nzawufamo ndi gushaka kugira ubundi buhamya nigengesereye mbwira ukuntu umwana wanjye yapfuye undi ati ubwo utangiye kunshyiraho intumbi reka nkanguke uri kumbaza iki ku mwana wanjye ari muzima ikindi uri kumbaza ni chokora icyo nagufasha mu gitondo ndaje kugufasha kugura serikeye undi ati ntabwo mbabajwe na serikeye ubuzima bw'umwana buraremereye kuruta serikeye ndati nari mvuze ngo ndaje kugura ikibanza hano heza irusororo ntabwo turaje inyamirambo ari kurekeraho kurira undi ati ntabwo ikibanza kirusorora arico nshaka ubuzima bw'umwana wanjye buruta icyo kibanza kirusororo ndati rero ceceka ntuburambuza hinduru sinje wakwiciye mugore ati uyu mwana wanjye ndacibaza icyamwishe ijoro ryose umugore arara yibaza icyishe umwana we hanyuma hirya y'igicuku hari amanywa ko rero uwo muri kumwe umumbwirire ngo hirya y'igicuku byanga bikunda buzaca umuririmbyi wemye ngo yewe joro ririwe no gutinda guca ukagira ngo ahari uri mwatatu ya reka nanjye nguhime mpagarara hirenge nyamara mfite kwizera ndi gufite intego ikindi kurareba kandi kurarema ndarebera kure museko utambitse icyo gitondo cy'ibisubizo ndarebera kure museko utambitse icyo gitondo cyiza cy'ibisubizo hirya y'igicuku hari amanywa hirya y'umwijima abera tuzabona umucyo hirya yo kubabara abera tuzaseka hirya yo kuvugirizwa induru abera tuzavugirizwa impundu bibiye turimo bagenzi binanishe benshi mu rugendo ragenda basubira inyuma bagirwa amasezerano ibi bihe turimo bagenzi binanishe benshi mu rugendo ragenda basubira inyuma bagirwa amasezerano urugamba turimo kurwana bakundwa si urw'uyu mubiri kuko dufite imana n'umwuka wera manuka za turwanirire urugamba turimo kurwana bakundwa si urw'uyu mubiri kuko dufite imana n'umwuka wera manuka za turwanirire tubona turangije urugendo zicara twese dushime ko tuzaba dutsinze urugamba twese dutabarutse amahoro dufashijwe tubona turangije urugendo tuzicara twese dushime ko tuzaba dutsinze urugamba twese dutabarutse amahoro ko tuzaba dutsinze urugamba twese dutabarutse amahoro umwa ko tuzaba dutsinze urugamba twese dutabarutse amahoro
yarananiwe nimuze dutabaze Yesu manukaza turwanirire abari ntwari barivuyemo abari ntwarane barananiwe nimuze dutabaze Yesu manukaza turwanirire murekeraho umugore agira amahirwe umuseko uratambika umuseko utambitse ahubwo atari koreka ndebe aka gatumbi niba ari akanje menye nicishe umwana wanjye abaritegereje ati toka shitani ndashwanyaguza ndamenagura ndubika ndaritagura toka ndamenagura ndahambiriza ndatwika ndakongora mugenzi wati kuri gutwika cyane ugakongoroka amantu kugirito onda kiburya umubabaro wose nagise nabitewe n'igicuku ndatese none bigenze bi undatimenya makuru afatika burya byajoro naraye ndira uziko nari ndi kuri intumbi itari yanje uzikwise tunaniza tukarizwa n'intumbi zitari zacu ariko nubwo bimeze gutyo umuzimano wacu nyura mu misozi nyura mu matava aho hose niko harusha umutima jasaho iteka kugira ngo amfashe uwiteka nawe ntatinda kunyu murekeraho ariko mwarimo nkumbuye nina w'umwana tuziko igicuku cyanjyishije menya makuru ko umwana atari uwanjye mugenzi ati n'uwawe undi ati umwana wanjye nari muzi ntabwo nayoberwa umwana n'ibyariye mugenzi ati nyine iyo umwana apfuye arahinduka undi ati no hari ibimenyetso mfite bitahindurwa n'uko umwana apfuye undi ati oya wivuga menshi ahubwo reka ngo uhamagarire abatabazi badufashe baturangire naho serikeye nziza undi ati sinkeneye serikeye sindaje gushingura umwana utari uwanjye gutese ndebe rero muri kumwe mu maso umurebe waraka mubwire ngo ntugashingure intumbi itari yawe hari ukuntu satana asuzugura abantu b'imana akabatwerera intumbi ntugashingure intumbi itari yawe ntugashingure intumbi itari yawe gutese bazajya baragenda basambane tuzire kuba basambanye kwabo ntugashingure intumbi itari yawe wehe uzahagarare mu mwanya ijuru ntabwo ari ivangamutungo ni umuntu ku giti cye gutese ari kukubwira ngo umuhishire ngo ntuzavuge ngo ko ngo atunzwe n'undi mugabo ntugashingure intumbi itari yawe iyo uhishiye umunyabyaha usa nawe ntugashingure intumbi itari yawe gutese wimushigikira bakubwire ngo azaje aranywa akayoga ngo ni wowe gusubize ngo ntuzamuhe rubanda wishingure intumbi itari yawe umugore avuga ati winceshekesha sindi kuvuga ibya rusororo kuko sinteze kuje rusororo amakuru ari kunyemeza ko umwana muzima niwe wanjiza ahubwo ndebe undi ati ntabwo ari uwawe undi ati aka kazima ni akanje undi ati wibeshe nakumena niba hari umuntu ugira imbaraga ni umunyabyaha ariko zirangira vuba uzi ko mutanyumvise uza akanwa k'abanyabyaha ukunda ukadudubiza ariko birangira gataye agaciro umugore avuga ati ibyo wakora byose njyewe maze kubona ko nari najijishijwe nijoro gisa amahirwe umuseko uratambitse umwana wanjye mufitiye ibimenyetso mugenzi we mugura ati ntiwibeshe umukoreho twese turababura uyu mugore yibuka ko n'ubundi wamuguraniye nta mbabazi amufitiye avuga ati nta mpamvu yo guhangana nawe ahubwo hari abakozi b'imana bakiriho
ariko mana ariko ma ntabwo uzabona imana iji wawe ahubwo izatuma abana bayo abakozi bayo baze bagusura igihe cyose ubonye umukozi w'imana ujye ubona ko ari imana kuko imana iba mu bantu bayo ntabwo imana iba ahantu ahubwo imana iba mu bantu ujye wubaha umuntu wese uguhagaze imbere ujye wubaha umuntu wese ugutekereje akaza mu rugo ujye wubaha umuntu wese uvugiwemo n'imana buriya imana nta mwanya yabona wo kuza hano yatumye nyirapasika aba bantu uzi ko batanyumvise di yambwiye ngo iri mu ijuru njyewe ninze ntabwo uzabona imana yambaye ferime ahubwo izi mu bakozi murafashijwe weya murafashijwe iyo wambitse umuntu w'imana uba wambitse imana buriya abakozi b'imana turi ibyinyo by'imana iyo ugaburiye umukozi w'imana akanyama aba ari imana uhaye inyama abantu ko yo umuntu w'imana yigeze kuza ku itorero iwacu nari nkiri umukobwa mfite imyaka 16 hanyuma araza agurutsa umwana w'imfubyi aravuga ngo imana iramubwiye ngo uwo mwana yambaye ubusa aravuga ngo umuntu uramwambika arabona umugisha abantu benshi barabipinga batangira kubinegirije hanyuma mureke mbabwire kuramo inkweto nari nambaye imbere y'imana ishobora byose nta mafaranga nari mfite kuramo inkweto nari nambaye sinzazibagirwa inkweto z'umutuku nzikuramo ndagenda nzambika wa mwana abantu bose bararira subira kwicara nambaye ibirenge baraza barambwira bati si waba uzambaye ko nugera mu rugo urazigara ndavuga noya tagera mu rugo satana akanyongorera ngewe ndemeye ndagenda n'ibirenge umwana w'imfubyi yambara inkweto umuhanuzi yagiye mu mwuka arahanura ngo umve uko imana ivuze imana iravuze ngo izakwambika uzambara kugeza ubwo nawe uzajya wambika abandi oya nubwo wenda ntambaye neza cyane ariko nagerageje mirimo ya vera izibukwa mbere y'imana izibukwa mirimo ya vera izibukwa imbere y'imana izibukwa abakene ufasha birandikwa abo wagaburiye biranditswe abo wishuriye miriva biranditswe mbere y'imana burya uzibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'imana izibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'imana burya tuzibukwa imirimo ya vera izibukwa imbere y'imana izibukwa muraho neza muraho imana ntigira inzika ariko irazirikana niba mu isi tugira ibitabo imana mu ijuru ifite ibitabo haleluya niba umuntu akoteza mu kibina bakamwandika igihe cyagera akazajya gushyikira amafaranga bakamuha n'inyungu imana nayo umurimo wose ukoze mu gukiranuka imana irawandika umugore aravuga ati ndabizi imana iri mu ijuru ariko ku isi ifite abakozi bayo arangije abwira wa mugore wa mugurani ati ntabwo ndaje impaka nawe ngiye gushaka umuntu w'imana hari umugabo witwa ariko mana hari umugabo witwa Salomo aherutse ku Kanunga
yahakuye ikintu gifatika. Muribuka ko Salomo yazamutse ajya ku kanunga ngo azamukanye ibitambo igihumbi. Akigera ku kanunga, Imana iravuga ngo nshingiye kundu Salomo azamutse ntazana imbokoboko akazana ibitambo igihumbi. Nshingiye ukundu Salomo azirikanye neza. Niba hari abantu Imana ikunda, ni abantu bahora bazirikana neza. N'abantu batareba ku byo itari yakora, ahubwo babanza guha agaciro ibyo yakoze. Ndafashijwe. Iyo uhaye agaciro ibyo Imana yakoze, uhita usuzugura ibyo itari yakora, ugahita uvuga ngo yakoze biriya. Uje ufata ibyo Imana yakoze ubigereke ku byo itari yakora, uzaje urasanga ibyo yakoze ari byo biremereye. Uzuwo mwuka uhumeka ukuntu henda. Wawubona he? Ayo menya ari mu kanwa, ayo maso, ibyo yakoze biremereye kuruta ibyo itari. Muyikomera mashini bamubyumvise. Salomo yazamutse ku kanunga agiye gushimira Imana ko abaye umwana. Kandi uyu Salomo yari yaravutse mu buryo butemewe. Yari yaravutse ari kinyenda. Ntabwo yari yaravutse ku mugore w'isezerano. Aravuga ngo nshingiye ku Imana yanyemeye ntari uwo kwemerwa. Yari yagize amahirwe ise Dawidi amuraga ubwami. Kandi se Dawidi yari afite abana ku mugore w'isezerano, harimo ba Doniya. Hanyuma Salomo yibutse ko Imana ari itumye sesa Dawidi amuraga ubwami, aravuga ngo mbere yuko nishimira ubwami kwiye kujya gushimira ingiza umwami. Subu muranyumvise. Aravuga ngo ndabizi papa yari afite ba Adoniya, yari afite Abusalomo. Abusalomo ngo yari umusore mwiza yakurikiranaga na Adoniya. Adoniya we ngo yari azi neza ko ari we uzasimbura se ku ngoma. Yari yaramaze no kubyishiramo, ashaka n'abantu. Arababwira ati mwebwe mugende muri kunyamamaza, birangira abantu bamwamamaje Imana ibitesha agaciro. Ndashimira Imana itesha agaciro ibyo abantu bamamaje igaha agaciro icyo avuze ku muntu wa abavuzweho n'Imana gusa aribo banyemerera bahaguruke batere haleluya. Ndabahanuriye mpanuriye n'abadukurikiye, era ibintu byose byavuzwe n'abantu ntabwo bisohora, ariko ibyavuzwe n'Imana bizasohora. Imvugo y'Imana nta muntu uyikinga city govern, nta tege imvugo y'Imana speed govern, no. Imvugo y'Imana ica mu muriro ntishe. Imvugo y'Imana ni kinyabiziga ntaku. Muranyumvise? Nta murozi uroga imvugo y'Imana. Bararoga bakagira aho bagarukira. Nta uroga imvugo y'Imana. Nta uroga nza. Haleluya. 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 Nta nkuba ikubita nza. Abantu ko bananiwe ndabagira nte. Muri gufashwa. Jean Groff Bais. Reka nguhanurire. Nta nkuba ikubita nza. Dore ko abantu bazi kuvuma. Nta wuvuma nza. Ababyeyi ba kera bari bazi gutukana. Kumva arahanga atutse umwana ngo zagwa ku gasi. Kuzapfa nabi nkanyogose. Ariko Imana inyuranya amaboko. Urupfu ba masenge bapfuye ntabwo ari rwo twapfuye. Nta nubwo ari rwo tuzapfa. Ahugejeje ukora. Mana Imana gushimiye. Ndabyibutse ibyo wakoreye. Mana
mba ya gushimiye wanza huye nari mfuye rubi kwituri kimurengezi murekera ho nta murozi uroganza baroga ibigori bikuma bakaroga ibishimbo bikuma bagakubitisha inkuba ibiti ariko nta mvugo y'Imana ikubitwa n'inkuba nta mvugo y'Imana inyagirwa n'imvura haleluya hanyuma Salomo uyu nguyu aravuga ngo nshingiye ko Adoniya yagerageje kwimika bigata agaciro nshingiye ko bariye inyama zigapfa ubusa Adoniya yiyamamaje ngo bariye n'inyama Salomo aravuga ngo nshingiye ko Imana yavuguruje imigambi yawe ikanyimika reka nzamuke ku kanunga kandi uyu mugabo yari umuhanga ngo azamukane ibitambo tuzaje imbere y'Imana imbokoboko uje uzamukane igitambo ageze ku kanunga iryo sengesho ngo ryanejeje Imana Imana iravuga ngo nari nsanzwe ntuma ba marayika ariko Salomo nkoze ku mutima reka neyizire iyo uzamukanye ibitambo ntabwo Imana ituma marayika iri yizira aba bantu ko batanyumvise ndabagira Imana ibonye wazamukanye igitambo kandi kabona waje gusenga yo kuyishima ntabwo yohereza ba marayika ubwayo iri yizira muri riteranira Imana ize Imana ntitume ahubwo ize iyije nta mudayimoni witambika ba Poloni ntabwo bitambika iyihagurutse gusa inzira iribwiriza ikaboneka hanyuma Imana irazivugana na Salomo mu nzozi iramubonekera muje musoma Bibiliya iramubwira ngo ndi Imana Salomo saba icyo ushaka uyu mugabo nawe abu munyabwenge aravuga ngo ngize amahirwe n'Imana yiyiziye ari marayika nari gusaba biki ariko haje Imana ifite byose aravuga ngo ngusabye ubwenge Imana iti usabye neza haleluya Imana imukubita ubwenge irabumuha hanyuma rero uyu mugore aravuga ngo sindahangana n'uyu wanguraniye ahubwo reka nje gushaka umukozi w'Imana uherutse kugirana n'Imana ikiganiro Imana ikamuha ubwenge umugore ahita yambara udukweto twitwa kera bakwiringiraga uzagatambara ari yiteze avuga ngo gusenga kumukiranutsi kugira umumari yasenganye umwete uzi gitenge yari akenyeye kiravuga ngo kandi uvuge murangurira akabombo urusaku rw'abatuvuga ntirubuza Imana gukora ariko Mana ariko Mana babwira impeta yari yambaye impeta yari yambaye iravuga ngo kuvuga umukiranutsi ni nko kwandika abasakuje mu isoko muraho neza uyu mugore arahaguruka avuga ati ngiye gushaka umuntu w'Imana noneho wa wundi wamuguraniye niba hari ikintu kiryana n'ikinyoma ikinyoma kiramurya nawe akubita wa mwana mu mugongo muzima w'abandi yorosa igishora namwe niko muvuga icyo gishora uzi ukuntu kivuga nawe ngo uko bimeze kose nta ikinyoma kigeze gitsinda ukuri abagikubiseho yambaye ibikweto bivuga ngo nta uzapfata mwaye abaramukurikira ariko wowe uri kunya waza nka guherekeza tukajya gushingura undi ati nge sindajya gushingura intumbi itari iyanjye aragenda ari kurimba ati Mana wadutabaraga mu minsi ya kera harimba ngo
tambara ziteyisi bazirwana kabandi bose ibyo rezo biteyisi nabubgabo bibageraho ariko nabgari gusa nuko bafite ibanga ari banga kuba kijijwe ari banga kuri bo ubona bagenda ubona baruwa ariko bazaruka bageze mwijuru umva baramba arabibagoye yanyuza mu mashamba amahwa bicanga abandi ariko ntabandi gusa ko bo bafite ibanga ragenda nk'abandi bose baramba arabibagoye abandi ariko ntabwo ari gusa ko bafite ibanga haleluya hano mufite abacuranzi Imana ibahe umugisha wagira ngo twararepetanye mwebwe ntabwo muri kubyumva wagira ngo twa ariko nanjye batinda umuhanga yewe haleluya haleluya mama wowe wowe haguruka satani yari yacukuye inzobo eshatu ariko umva uko imana imbwiye irambwiye ngo urwobo rumwe irusibye mu kwezi kwa gatatu ku itariki icyenda uzambabarire uzabe maso ku itariki icyenda imana isibye urwobo rumwe urwobo rwa kabiri imana irusibye mu kwa kane ku itariki enye urwobo rwa gatatu imana irusibye mu kwa cumi na kumwe si l'entre vimare imana irambwiye ngo kuba waje byo byonyine kuba uri aho ngaho imana irambwiye ngo mu cyimbo cy'induru havuze impundu ubuzima bwawe imana ibwambuye abamaze iminsi bari kubugaraguza agati amaraso yawe imana yatandukanije n'uburwayi ubwo ari bwo bwose uko uhagaze aho ngaho mbonye marayika ateye urushinge aruhera mu bworo bw'ibirenge mbona rugeze mu gihorihori rwa rushinge mbonye rutumye amaraso atembera numva ijwi rirambwiye ngo wari kuzicwa n'umutwe ariko ntabwo umutwe ukikwishe mu nda yawe imana ikuyemo ikibazo kandi iravuze ngo mu cyimbo cyo gukorwa n'isoni iragutabaye abatananiwe bakomera imana amashyi uyu mugore aragenda kuri mati ntabwo tuzakuvaho ntabwo tuzakuvaho oya tuzigumanira arangije aragenda haba muri ubu buzima se no mu buri imbere abatabizi baravuga bakaruha kuvaho tukajya hehe ari wowe ufite amagambo amagambo meza y'ubuti mana wangiriye neza
yanjye ndagushima ntabwo wandebye nyamahembe cyangwa ngo ndemane umurizo warebye ishusho yawe mana reka ngucinyira kandi nagenda gushima kwageze mu gakiza kawe basanze ari icyo kigondera ubuzima abari bishwe na bwa kibyaha warabasize ubaha icyubahiro cya mana reka amatwi ngushime wangiriye neza murekeraho umuntu uri kuza nawe ari kwirukanka rero Imana irambwiye ngo irwubatse ku rutare kuko ahandi hose hari umusenyi murabyumvise warabyumva cyane kuruta uko mwebwe mwabyumva Imana irambwiye ngo irwubatse ku rutare ahandi hari umuki Ela si kole matofi maske lehoz uko aje ari kwirukanka mbonye mu ijuru haturutse marayika amutindira ikiraro numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo imutindiye ikiraro kitazongera kunyagagenyezwa n'abantu inzira zose banyuramo ngo batume umutima uhangayika Imana izikubitiye kure muracyari hano cyangwa mwatashe muraho murebe hano uyu mugore aragenda wa wundi wamuguraniye agenda mukurikiye umugore aragenda ageze kwa Salomo amwikubita imbere aramubwira ati mukozi w'Imana njyewe mfite ikibazo Salomo ati kimeze gute wa mugore mukubirinda ukabona na wa wundi yaje ati ngize amahirwe nawe yankurikiye njyewe nabanaga n'uyu mugore mu nzimwe twakoraga umwuga w'uburaya twararaga ku buriri bumwe uyu mugore yaratwise nanjye ndatwita bukeye uyu mugore arabyara nanjye twite ejo ndabyara hanyuma rero mu gicuku uyu mugore araryama aryama nabi arasinzira aryamira umwana warapfa cyokora nanjye umuja wawe nari nsinziriye uyu mugore mfatanya n'ibitotsi abonye ko umwana we yapfuye ahita mfatanya n'ibitotsi afata intumbi y'umwana we arayinkwerera amfatanije no gusinzira afata umwana wanjye muzima kuko nanjye nari nsinziriye ariko nari naryamye neza umwana wanjye yari muzima nari namuryamishije neza hanyuma uyu mugore afata umwana wanjye amushyira mu gituza cye intumbi ayishyira mu gituza mbyutse konsa umwana nsanga umwana wanjye yapfuye ndarandira ariko mu gitondo umuseke utambitse nitegereje nsanga intumbi ntabwo ari iyanjye ahubwo umwana muzima ni uwanjye bibwiye umugore ntiyabyumva umugore ati buretse kubesha ngo ni wa wundi waguranye iyo yaguranye reragira amagambo menshi aha nawe bazagaragara besi agenda habandi iminsi nkaho ari we wabahamagaye kubera iki abashaka ko bagwa nk'uko yaguye ariko ni muhumure iyaduhamagaye iduhagararaho kugwa kw'abanyabyaha ntibizabuza umugeni gutaha uzi ko aba bantu batanyumvisera gusubira inyuma ko basubira inyuma ntibizabuza umugeni wa Kristo gutaha abaje gusenga haleluya ibi bintu turimo birakora ibi bituma abagore bagaha abagore bubaka rugakomera bituma abagabo bakomera ibi bituma imfubyi idaseba ibi bituma umupfakazi atamwara ibi bintu turimo birakora bifite ubuzima gatozi wawe ndi wamugurane ati rata ari kubesha uyu mwana wa mpetse uri kubona rata atari nje umuhetse
undi ati nubwo umuhetse nuko wandushije akanwa nanze no kurwana nawe kuko njyewe mfite icyo nshaka ariko uwapfuye nu undi ati oya rata babivugira batyo imbere y'umwami umwami yaraherutse ku musozi mana ishimwe ko dufite abashumba basenga haleluya baravuga umwami arabitegereza abwira ati ariko aho mperutse murahazi yanyimitse murayizi aravuza tumva we munzanire ya nkota iyi nkota niyo yari yararazwe na Dawidi iyi ni ya nkota Dawidi yicishije Goliyati Salomo amaze kuba umwami Dawidi yaramubwiye ngo mwana wa nubwo nishe Goliyati hari bene wabo wa Goliyati bazakwitambika imbere nubwo Goliyati yapfuye ariko hari abasa nawe bakiriho mwana wanjye itumye ubu mwami niyo yanshoboje kunesha Goliyati inkota nishishe Goliyati ntabwo nayishugunye inkota wicishije Goliyati izashoboza abana bawe guhangana n'umurozi urugamba urwanye kugira ngo urugo rwawe ruve mu maboko y'abagome iyo nkota ibike izashoboza abana bawe kubaka nubwo waba utakihari twagize amahirwe hazodekai abana bacu bari kuvuka twarasenze siko mutanyumvise di abana bacu batandukanye n'abana bavutse ba nyina batarasenze twebwe bari kuvuka twarasenze inkota turi kwicisha Goliyati ndafashijwe inkota turi kwicisha Goliyati zizashoboza abana bacu kunesha urugamba nubwo twaba twarapfuye nta mwana wanjye ugomba kuzongera kuja guteka ubugari guteze nagiye kubuteka Imana irambwira ngo inzara ishize iwanjye mu rugo ubwo abana banjye nabo bazaje guteka ubugari se ayo turi gusenga arabikika ndafashijwe ayo turi gusenga arabikika twebwe turi kubyara yavuze ngo murabyara arabikika abana bacu haleluya abisiraheli bamaze kwambuka Yorodani imana yabwiye Yosuwa ngo mbwirira abagabo 12 batinde muri Yorodani Yosuwa ati kubera iki imana iti bo baratindamo barakuramo amabuye aya mabuye azaba ibihamya kera ubwo abana babo ariko mana bazajya bababaza bazajya bavuga ngo amazi ya Yorodani ariko mana we mana ishimwe ko turi gufata ibihamya aba bantu nibanyumve we turi gufata ibihamya niba hari ikintu cyiza ni ukugira ubuhamya bufite ibihamya ngasubiremo niba hari ikintu kiryoha ni ukugira ubuhamya bufite ibihamya ugahura n'abantu utwaye imodoka bati komera murokore uracyasenga uti na n'uyu munsi mbirimo bifurishe kugira ubuhamya bufite ibihamya baturacyatuye ikigali tundacyatuye ikigali nose cyashobora yirindwa ati n'ayi minsi 21 n'umwe ndacyayashobora kuko ndacyari umukirisitu kugira ubuhamya bufite duturi ikigali kandi tunakishijwe twurira indege kandi tunakishijwe nurira indege ngiye kuvuga imana apana kujya kwicuruza nurira indege mu ndege mvuge ngo wi haleluya ibihamya bifite mukomere imana mashi inkota Dawidi yari yarabwiye Salomo ati mwana wa Goliyati naramwishe ariko hari abana baba Goliyati badashaka ku bwoko bw'imana butera imbere iyi yibike mana ishimwe ku inkota idufasha kwica ba Goliyati tuyibitse izashoboza abana bacu kwica ibimeze nka bya Goliyati Salomo
abaravuze ati munzanire yankota barayimuzanira avuga ati inkota ifite ubuhamya iyi niyo yatumye Goliyati apfa ubwoko bw'Imana bukurwaho igisuzuguriro mumpereza ko kana nyina w'umwana ukagira ute Salomo ati ndashaka kugacamo kabiri kugira ngo buri wese atware igipande nyina w'umwana ati Salomo ati niko bimeze nyina w'umwana ati n'ukuntu nagiye kuri kanyarira ngo mbyare uzi kunta gakiza kamvunye umwana muzico asobanura nyina w'umwana ati kugira ngo uyu mwana mubone byaramvunye abandi bajaga kwicuruza nge nkaja kuri kanyarira abandi bagatuburira abantu nge nkavugisha ukuri ndi gukorera Imana abandi bakobwa bafite abagabo bakura ibyinyo ngewe narihanganye uwo mwana mureke yaramvunye mumuhereze ukuri kuzigaragaza umwana zakuri ishusho iri kugaragara bazamenya nyina w'umwana amaraso ntayoba tuzahura umwana zamenya kera mureke wa mugore wajyamiye uwagapfa ntampu yari afite avuga ati rata uvuze neza ndakwemeye uwo mwana bamucemo kabiri mubure noya mubure Salomo ati nshingiye ku bwenge Imana iherutse kumba haleluya ari mu itinijoro ku bw'ibyanjye byaragusha njaguye pe urubanza Nyibutse byabyuya byawe wabise urige semani zimani kora biradutangaza ntanubimenye uko biri hari kwica zino kwica imana ishaka ari byo kwiriye kuko mana kuko wafashaga Sogo kurusa Nikwe nikuza dufasha Mumya kiri mbere Yara twimanye Oh Yesu Ishuri bihumbi n'ibihumbi Kandi sibanga Arabizi Ejo bundi yara turabiye Shiri mpumu Uri mwusi Iyo twibutse Iyo neza Murekera ho Amasahara giye Murachari hano Ariko gutinda mu bitaro Tuzatinda mu rusengero Hoshe Ninje wari ufite gahunda yihuta ariko Hoshe Dimbere y'Imana Nta kibazo Nta muntu uhomba senga ukutindanye nima ugende umenye ibiri ku mutima wima yewe Salomo tuvuze ngo ikimada umugore ati ndavuze ngo twese dushobore tumubure Salomo nshingiye ku bwenge Imana ya shingiye ko Imana yacu igira imbabazi umugore utagira imbabazi umugore utagira impuhwe biragaragara ko yaryameye umwana we ariko uyu gifite impuhwe ni ibitotsi byamuzabiranije ariko aracyafite imbabazi ni Imana izikomora imitima yakomerekejwe n'iminsi ndafashijwe ni Imana izikomora imitima yakomerekejwe n'iminsi Imana izakomora ititaye kubagukomere keshe izaguhembura ititaye kubakuriga nije upfa kuba wemera intege nkeya zawe upfa kuba wemera
utuma wemera intege nkeye. Yesu ashimwe. Hanyuma Salomo aravuga ngo uyu mwana mumumpere uyu mugore ufite imbabazi, kuko niwe nyina, niwe kora mukenzi wa mukiganza mbahanurire, mumbwirire ngo ukuri kuzigaragaza. Ongera ubimubwire, mubwire ngo humura, ukuri kuzigaragaza. Mumbwirire ngo Imana ni umubyeyi, nubwo Satani ari umwambuzi, Imana ni umubyeyi. Umva, ndafashijwe. Salomo ahita avuga ngo uyu mwana mumumpere uyu mugore ugifite imbabazi. Ngiye kuvuga ibintu bine byatumye umugore ahabwa umwana we. Umuntu ufite aho abyandika abyandike. Ibintu bine byatumye umugore atahana umwana we. Babwire icya mbere, mwabyanditse, nushake wandike muri telefone, bizagufasha kuneshereza aho ibikuneshereza biri. Icya mbere, uyu mugore yemeye intege nkeya, yemeye ko yasinziriye. Ubwo umuja wawe nari nsinziriye. Umugenzi ujya mu ijuru igihe cyose ahora yemera ko ari umunyantege nke, kuko iyo aduhamagaye ni inyembaraga. Icya kabiri, umugenzi wese ujya mu ijuru abazi ibimenyetso umwana we afite. Icyo ni icya kabiri cyatumye uyu mugore ahabwa umwana we. Babwire icya gatatu, gukanguka agiye konsa umwana. Iyo adakanguka ntiyari kumenya ko umwana yapfuye. Kumenya ko umwana yapfuye nibyo byatumye ahaguruka akajya gushaka. Icya kane, kumenya guca bugufi mu kigeragezo. Iyo asakuzanya n'uyu mugore, kuko uyu mugore yari yamaze gupfusha umwana, nta mbabazi yari afite. Abantu bamaze kugwa nta mbabazi bafitiye twe tutari twagwa. Reba hano, tuhangane nabo, rwanisha intwaro yitwa guca bugufi. Kambabwira icya gatanu. Hera icya gatanu, kumenya aho Imana iri. Ntabwo yagiye mu bapfumu, yagiye aho Imana iri. Abaje gusenga, haleluya, haleluya, abaje gusenga, haleluya. Kumenya aho Imana iri. Bisubiremo, muhaguruke mbisubiremo duhagaze. Icya mbere, kwemera ko yasinziriye. Umugenzi ujya mu ijuru igihe cyose ahora yemera ko ari umunyantege nke, kuko iyo aduhamagaye ni inyembaraga. Icya kabiri, kumenya ibimenyetso umwana we yari afite. Nta murokore ukwiye kuyoberwa ibimenyetso umwana. Bibiliya iravuga ngo musome uwo mwana kugira ngo atarakara. Haleluya. Yesu twamuhawe nk'umwana w'Imana, dukwiye kumenya ibimenyetso. Icya gatatu, chez les bons trophémailles, gukanguka. Nta mukristo ukwiye guheranwa n'isi. Nibyo koko wagize intege nke, ariko ukwiye gukanguka ukavuga ngo Mana High Glen, ndakeneye kongera gukanguka, ukankoresha. Icya kane, kumenya guca bugufi, wihangana n'umunyabyaha. Satani arashaka ko usaba, uzamurwanisha guca bugufi. Icya gatanu, kumenya aho Imana iri. Abantu baje gusenga, haleluya, abaje gusenga, haleluya.
mwakire neza ijambo ry'Imana. Hombeka amaso yawe uburetse kwicara nkubwire. Hombeka amaso yawe. Ibitotsi bituma umuntu aguranirwa. Ugize amahirwe umwana wawe ni muzima ariko warasinziriye. Tugiye kubwira Imana ngo Mana turacyari mu isi. Ubukode butuma umuntu asinzira akibaza ngo nzabuvamo ryari, akibagirwa ko hari n'igihe yararaga mu kiraro, uyu munsi akaba atakirara mu kiraro. Tugiye kubwira Imana ngo Mana duhe imbaraga kugira ngo dushobore guhangana n'igicuku, kuko igicuku nicyo gituma tuguranirwa. Abatuguranira ntibari kure, tubana hafi, turi kumwe mu murimo. Nawe aragaragara nk'ukijijwe, yashobora gusoma Bibiliya, yewe yashobora kuririmba. Gusabye imbaraga zituma nshobora guhangana n'igicuku. Twese tugiye kurambura amaboko dusaba Imana imbaraga. Ariko tukiri muri uyu mwanya, mbese hari umuntu utari wabatizwa, twese duhombeka amaso. Ubwo twese tugiye kwitekerezaho, hari umuntu utari wabatizwa cyangwa ari warabatizwa agasubira inyuma, ufashe icyemezo akavuga ngo ngize amahirwe umuzima baye uwanjye, ngize amahirwe umuzima baye uwanjye. Imana ingiriye ikigongwe, nubwo nanyazwe ariko ngize amahirwe subiranye umwana muzima. Umuntu utari wabatizwa cyangwa abatizwa agasubira inyuma, ufashe icyemezo akabwira Imana ngo ubwo ngiriwe imbabazi. Zamura ikiganza, zamura ikiganza. Wowe utari wabatizwa cyangwa ari warabatizwa ugasubira inyuma, watangaga icya cumi ntukigitanga, uri gusambana, wasubiye muri kabari, wanze kubabarira, zamura ikiganza. Umaze gukuramo inda inshuro ebyiri, zamura ikiganza uze hano ngusengere. Tera intambwe uze hano. Abandi bahombetse amaso, buri wese ari kwitekerezaho. Umushumba agiye gusengera aba bantu, nyuma yo kubasengera umushumba arihangana. Ntabwo biba byoroshye gusenga umushumba amaze gusenga, umushumba aranyemera nsengera abandi ba iteraniro ryose. Zamura ikiganza wowe utari wabatizwa, tera intambwe uze hano tugusengere. Tera intambwe. Mwishura impundu ziravuga umunyabyaha yihanye. Uzi imyaka umaze ariko isigaye ntabwo uyizi. Ugize amahirwe Imana ivuge mwiri teraniro warijemo. Ntabwo wasibye, Imana yagutumiye, yari ishaka kuganira nawe ku iri jambo. Ngwino tugusengere. Reka twakire profete asenga Imana. Namara gusenga Imana, muranyemerera twese iteraniro ryose. Tutitaye ku barwaye amavi, tutitaye ku barwaye umugongo, twese turakubita amavi hasi nsenga. Mana waremye ijuru n'isi, habonetse abantu bafashe icyemezo cyo guhinduka bagahindukirira Imana. Tubasabiye inkomezi arizo mbaraga zawe Mana, kandi reka uyu munsi wa none Mana amazina yabo yongere yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Mu izina rya Yesu tubirukanyeho amaboko ya Satani yera bazirikiye mu byaha, ayo maboko Mana batandukane nayo. Urakoze kubahaye imbaraga bafashe icyemezo, yaba uyu mwene data uteye intambwe ntatinya amaso y'abantu, akubaha Imana agatsindwa n'ijambo, kumvira icyo Imana ivuganye nawe, umukomereze Mana mu buntu bwawe. Wabarire kandi inzandiko zose Satani yamuregeshaga z'ibyaha, reka zishwanyagurike mu izina rya Yesu. Urakoze Mana ko umuhaye imbabazi, n'undi wese wasubiye inyuma akagwa, urakoze wa Mana yuko wongeye kumuha guhagarara ku rufatiro ruzima. Mu izina rya Kristo Yesu tubyambaje mutwe, Imana shimwa, amen. Munyemerere twese dukubita amavi hasi. N'ufite ikibazo cy'amavi apfukame, Imana imukize. N'abari mu muryango mwihangane, twese tugiye kuzamura ibiganza tubwire Imana ngo turi abanyantege nke, ariko waduhamagaye uri umunyembaraga. Satani atuguranira akoresheje abo tubana. Ntabwo aje kure, ntabwo uzageragezwa n'umusinzi utari muri kabari. Tugiye gusaba Imana imbaraga ngo dushobore gucika iki gicuku. Iki gicuku kiri gutuma twamburwa abana, iki gicuku gituma dusinzira, natwe tugafatwa n'ubwihebe, tukiba
kuragirwaho imana duk mana data watwese uri mwijuru twagize amahirwe tugira abantu ntiwatugize inyamaswa ntiwatugize ibiti wadutandukanije n'ibindi biremwa uturema mu ishusho yawe turagushimiye imbaraga wakoresheje ngo duhinduke abangaba turimo ku bw'ibyo twese duciye bugufi kuko turi mu isi dufashije mu ntambara hari igicuku gitumye abantu basinzira igicuku gitumye abantu bafatwa n'ubwihebe igicuku gitumye abantu bibagirwa imirimo n'ibitangaza ukora igicuku gitumye tubanga abandi iki gicuku gitumye abatwari turi ku buriri bumwe batuguranira iki gicuku gitumye umugisha wacu uhagarara iki gicuku tugusabye imbaraga zihangana n'igicuku tugusabye kunesherezaho igicuku kiri tugusabye kurwana intambara mu gicuku tugusabye kuba maso haleluya haleluya aba bose barapfukamye imana mwumva uko ivuganye nanjye irambwiye ngo kubera ko ibihe bicogoje n'intwari imana iravuze ngo yemwe abaciye bugufi mwese mugapfukama mwakire imbaraga zibatandukanya n'ibihe imana irambwiye ngo kubera ko muciye bugufi kandi imana ni umubyeyi iravuze ngo mwese irabateruye ibashyize ku mugongo kugira ngo ibambutse ibyago itanze agakiza k'umwimerere ibarinze kugushwa n'isi ibahaye guhangana n'ibyago ibahaye imyambaro mishasha ndimo mbona imyambaro haleluya ndimo mbona imyambaro ndimo mbona intwaro ndimo mbona inkweto ndimo mbona imitaka ndimo mbona amaso ndimo mbona marinete numvise ijwi ry'imana rimbwiye ngo umuntu wese waje niyo yamuraritse mu bakameramani bari gukamera hari harimo umukameramani ugiye gukora impanuka iyi mpanuka yari ibaye umunsi wo ku cyumweru imana irambwiye ngo irokoye umukameramani twari kuzumva inkuru mbi irambwiye ngo abasore ibahaye umwifato ibarinze kuba nk'abandi basore yirukanye umwuka w'ubutinganyi mu basore twasenganye yirukanye umwuka w'ubutinganyi mu bakobwa twasenganye yirukanye umwuka w'ubutinganyi mu bagore n'abagabo imana ihaye abana bacu gukizwa imana iduhaye imbaraga iravuze ngo iduhaye guhangana n'ibihe iravuze ngo iduhaye kurira mu biganza by'abanzi itanze umwuka wera itanze impano zitandukanye imana iratugabiye imana ikijije imigongo imana ikijije amavi imana ikijije diyabete imana ikijije imitwe iduhuje n'abo twabuze imana yunze imiryango abantu bari bafite igikomere cy'imiryango imana irabomoye imana itanze ubwenge bw'abana bacu ku mashuri imana iraturwaniriye yubatse ingo zari zisenyutse itanze kurama yirukanye umwuka wo gukenyuka yirukanye umwuka wo gukenyuka imana yirukanye umwuka wo gukenyuka itanze gushaka ku bana bacu itanze kurongora ku bana bacu imana itanze amahoro mu gihugu cyacu cy'u rwanda imana itanze amahoro mu gihugu cyacu cy'u rwanda imana itanze amahoro imana igeze ku mipaka imana ikoze igitangaza imana igeze ku mipaka imana ihagaritse imvura mbi hari imvura yari igiye kwica abantu imana yirukanye inkongi z'imiriro imana irinze abana bacu ku mashuri iki cyorezo cyari cyaje cyoherejwe n'abadayimoni imana ikishije abana bacu ibyorezo iki cyorezo cy'ibicurane cyari kije kikiyongeranya kikagira imbaraga yemwe abapfukamye mwakira imbaraga zo kunesha ibyorezo mwakira ubuzima imana yirukanye za kanseri imana itanze kubyara uyu mwaka imana izinguye ingumba uyu mwaka imana itanze abana uyu mwaka imana ikoze amakwe uyu mwaka imana ikuyeho ubushomeri iravuze ngo babaye imbere y'imana
ibahuje n'igitangaza mwakira umwana wanyu muzima abari baranyazwe mwakira umwana muzima mwakira umwana muzima iyo umuntu afite umwana muzima agira ifiyeri iyo umuntu afite umwana muzima ahabwa umunane iyo umuntu afite umwana muzima bamuha impozamarira nimwakira abana bazima mwongere kugira agaciro yewe wambaye agaciro wambaye agaciro n'umuryango ongera ugira agaciro mbonye umuntu ukoreye perime inshuro ebyiri ari kurata imana imuhaye perime mbonye imana itanze za kategori imana iravuze ngo mwakire umugisha itanze ihumure imana izamuye mushumba imana imugize umutwe imana imuhuje n'amaboko akomeye imana iciye inzira ngo ajye hanze imana imuhaye poromosiyo yo kurira indege agenda agaruka imana yaguha umurimo wayo mbona abanze benshi bagiye kujya bamukurikira mbonye ibyuma mbonye iterambere imana yavuze ngo kandi buri wese natahana iterambere ku ruhande rwe imana itanze agakiza k'umwimerere mbonye yorodani mbona abantu bari kubatizwa imana yavuze ngo mwakire ubuzima mwakire umwana muzima tugukomeye amashyi ko tutahanye abana bazima tukuvugirije impundu urakabyara uragaheka ntituzakuvonone n'iteka ryose amen.